impamvu hari. Ntabwo uri umuntu uri kwisi gusa, oya, uri umuntu waje mu kazi. Ijambo ryatubwiye ngo kuko turabo yaremye turemeye imirimo myiza. Ni ukuvuga ngo yaraturemye iduhana agakiza duhinduka abana bayo, ariko hirya y'ibyo byose tugomba gukora akazi tugakora imirimo myiza. Ntuzigere wita ku buryo wavutse. Igihe cyose uzajya wita ku cyo wavukiye. Kuko icyo wavukiye kiruta cyane uko wavutse. Nakumenye ntarakurema. Shuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV ndabasuhuje amahoro y'Imana nabane namwe. Nshimiye Imana kuri uyu mwanya ko Imana yongeye kungirira ubuntu kugira ngo muri uyu mwanya ibashe kunyuramo iganira nawe ndetse nanjye ubwanjye. Nshimiye Imana muri uyu mwanya ko duhawe umwanya tugirira ubuntu bwo kugira ngo nganire nawe ijambo ry'Imana. Hanyuma rero ndagira ngo mbere yuko twumva ijambo ry'Imana dusenge kandi mbere ko dusenga mbanze nkwibwire nitwa Pasteur Mutesi Mari Eme ndo mubyeyi mfite abana babiri ndubatse ibirenze kuri ibyo data duhana umugisha reka dusenge Imana kugira ngo twumve ijambo ry'Imana umurimo wanjye ni umurimo w'ububwiriza butumwa bwiza ndo mubwiriza butumwa Imana ibaho umugisha data ya twese mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye ubuntu n'imbabazi udahwema kutugaragariza icyubahiro ni cyawe ibihe byose reka ubwami bwawe bukomeze kuba muri twebwe reka icyubahiro cyawe gikomeze kutugota imbabazi zawe zimwe zituma tudashiraho zibe muri twebwe kandi iri jambo ryawe mwami ntiridusige uko ryadusanze ubashe kutuganirizamo ubashe kutubwira twumve ndabizi neza ko udukunda ariyo mpamvu ugiye kutugaburira kuri uyu mutsima duce bugufi ngo amaraso Yesu Kristo akomeze kutweza no kudutunganya bwenge bwawe butubeho mwuka wera nk'umufasha ndetse n'umusobanuzi adusobanure ibyo uri kutubwira uri umubyeyi mwiza turagushimiye cyo twamaganye ducyashye twirukanye ni imyuka y'uburyo bwose ihagarara inyuma y'abavuga butumwa cyangwa bari kumva ijambo ry'Imana ntibumve icyo babwira mu izina rya Yesu Kristo umuriro w'Imana utwika ibyo bintu byose igiti cyose kitatewe nawe mwami Imana muri iri jambo ukiranduze amaboko yawe gitemagurwe gitwikwe maze umuntu wacu w'imbere abone uko ahemburwa urakoze icyubahiro ni cyawe tubigusabye tubyengengera mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana ibaho umugisha rero aho muri hose abo dusangiye kumva ubutumwa bwiza kuri ino cano icano icaha abakozi b'Imana kandi bafite ijambo ry'Imana Imana ikomeze kubaho umugisha nanjye njya nyijyaho ngiye kwiga kabisa rwose nkayikuraho nkayikuraho ubundi bumenyi Imana iguhe umugisha rero wowe ukurikiye Kwizera Yesu TV kandi Imana iguhe umugisha wowe mukunzi w'ijambo ry'Imana ndetse ukaba uri n'ishuti ya Pasteur Mutesi ndagushimiye icyubahiro ni cy'Imana muri byose hanyuma rero uyu munsi ndagira ngo hari inyigisho nshaka ko twumva cyangwa se dutangira inyigisho ndashaka ko tugomba kuzayiga mu buryo butatu Mwuka wera akadusobanurira nanjye nkabiguha uko nabihawe Imana iguhe umugisha hanyuma inyigisho ni inyigisho ivuga ku muhamagaro cyangwa se guhamagarwa nyitwarire mu muhamagaro imvune zo mu muhamagaro ese uhamagarwa ninde ese ahamagarirwa gukora iki ese abantu bose barahamagarwa bafite umuhamagaro ese ubundi umuhamagaro ni iki ese impano ni iki ese umuntu ahamagarwa afite imyaka ingahe
ese umuntu ahamagarwa kubera ko afite ababyeyi, nta mpfubyi ihamagarwa, ese nta mupfakazi uhamagarwa, ese umukene arahamagarwa cyangwa umukire arahamagarwa, uwizera ahamagarwa cyangwa nahamagarwa, ese ni umunyembaraga cyangwa ibyo byose tugomba kubireba muri ino nyigisho. Ndabizi neza ko Imana itakora ikosa ryo kukumvisha ino nyigisho idafite umurimo runaka iguhamagariye. Ntabwo Imana yakumvisha aya magambo idafite icyo yaguhamagariye cyangwa ikigiye kuguhamagarira. Mana ishimwe cyane, reka dusome ijambo ry'Imana niturangiza twumva icyo umwuka atubwira. Rero reka dusome igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya mbere umurongo wa kane, ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana ihamagarira Yeremiya ubuhanuzi. Niyo nabishaka nasomoye umurongo nkirekerera, Imana ihamagarira Yeremiya ubuhanuzi. Kane haranditse ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Nuko ndavuga nti nyamuneka nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga ndi umwana. Ariko Uwiteka arambwira ati, wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Ntubatinye kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Uwiteka yera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati, shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe, dore ngushyize hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubika, kubaka no gutera imbuto. Amen. Rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya kabiri umurongo w'icumi aranditse ngo, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana dusomye riratubwira neza ku bijyanye n'umuhamagaro no guhamagarwa. Ndashaka kuza kubivuga mu bice bitatu, cyangwa nzabivuga mu bice bitatu. Hari umuhamagaro no guhamagarwa. Ese uhamagarwa ninde? Hari igihe Imana iguhamagara ntiwemere ushingiye ku buryo we uyibona, hari n'igihe Imana ishobora kuguhamagara abantu ntibakwemere bashingiye ku buryo bakubona. Ni ukuvuga ngo hari uguhamagarwa n'umuhamagaro, uhamagarwa ntiyemere afite ibyo ashingiyeho, n'uhamagarwa abantu ntibamwemere bashingiye ku buryo bamubona. Gusa ibyo byose bikubiye mu ijambo ryiza rivuga ngo ushobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Hanyuma rero ndi ku ijambo rivuga ngo umuhamagaro. Ubundi umuhamagaro ni iki? Si umuntu ahamagarwa ati, ubundi bakwicaje bakakubaza ngo umuhamagaro ni iki? Kubera ko umuhamagaro ntabwo ndabizi neza ko atari umurage duhabwa na data na mama, ntabwo ari umurage turagwa n'ababyeyi. N'ibi bintu n'iri jambo ry'Imana n'iby'umwuka. Niyo mpamvu n'ubivuga abivuga abyitondeye kugira ngo atabivuga uko yiboneye, kubera ko atari ibyo dukura mu mashuri no muri teolojiya batwigisha discipline, ako ntibaduha umuhamagaro. Hanyuma rero umuhamagaro navuga ngo ni nk'urwandiko umuntu avukana rumuhesha akazi atasabye, naho guhamagarwa ni ibaruwa ikubwira ko ugiye gutangira akazi, ikubwira ko watsinze ikizamini kandi utagikoze. Urumva ni ibintu bibiri bisa ariko bijya gutandukana. Hanyuma rero umuhamagaro ni ikintu umuntu avukana mu nda ya se na nyina, ni ikintu umuntu akura mu nda ya nyina atagihawe n'uko ari inzobe, atagihawe n'uko afite amashuri, atagihawe n'aho avuka n'aho akorera. Oya, ahubwo mu mushinga w'Imana, Imana imutekereza se na nyina batarahura, ako kazi aragafite,
kubera ko ijambo ryatubwiye ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Ni kuvuga ngo rero njyewe nawe wavuka witambitse wavuka bakagutoragura muri wese ababyeyi bagutayemo kwa kundi bwa bamenya tujya twumva wavuka ukavukira muri berso wavuka ukavuka ubona iwanyu ugendera muri za modoka zifite amadarapo icyo nzi cy'umuntu wese avukana umuhamagara avukana akazi aje gukora nta muntu n'umwe uri ku isi nk'impanuka nta muntu n'umwe uri ku isi nk'udafite icyamaze Satani ni wujyuza akatwereka ko ntacyo tumaze akanatubwira ko natwe ntacyo tuzimarira ariko ndi hano kugutangariza kuri ubumaro uri umuntu isi ikeneye uri umuntu igihugu gikeneye umuryango uragukeneye itorera gukeneye umugome ni Satani uza kukubwira ko udakenewe ariko ndimo ndagutangariza kukenewe ukenewe kuki ukenewe kumuhamagaro wawe ku kazi Imana yakuzanye gukora nta muntu n'umwe waje ku isi ataje mu kazi rero tujye duhamagarwa imihamagaro ibiri n'Imana uyu muhamagaro wo gukorera Imana abantu bakora ni bande kugira ngo ukorere Imana nuko wabanje kuba umwana w'Imana Bibiliya iyo dusomye n'ubundi ahangaha mu Efeso tudafatiye ahangaha nafatiye ku icumi tugasa n'abafatira ku munani mutwe w'amagambo uranditse ngo gukizwa n'ubuntu noneho ku munani haranditswe ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira hasi haranditse ngo kuko turabo yaremye murumva turi abantu Imana ihamagara ikaduhamagara umuhamagaro wa mbere ari wo kuduhindura abantu ari wo kuva mu byaha ari naho tuzasanga kuko yakunze abari mu isi byatumye itanga Yesu icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana turi abana b'Imana binyuze muri Yesu Kristo turi abana b'Imana binyuze mu buntu turi abana b'Imana binyuze muri ariya maraso ariko hirya yo kuba abana b'Imana turi abana Imana yaremye ituremeye imirimo ni ukuvuga ngo umurimo witwa umurimo kubera ko wakozwe ni ukuvuga ngo ni akazi akazi rero gakorwa n'abakozi noneho turi abana b'Imana tukaba n'abakozi b'Imana turi abana b'Imana ku mpamvu z'agakiza binyuze muri Yesu turi abakozi b'Imana kuko twakiriye twemereye twinjiye mu muhamagaro ibi bintu bibiri mwige kubitandukanya hari umuntu wicara akavuga ngo sindi umukozi w'Imana ndi umwana w'Imana uri umwana w'Imana kubw'amaraso ya Yesu Kristo ariko umuhamagaro iyo winjiye mu muhamagaro witwa umukozi ukora kwa papa niyo mpamvu ijambo rivuga ngo ubwo dukorana nayo uzasanga hari iduka rikomeye cyane bavuga ngo uyu muhungu ukora muno wande bakubwire ngo ni uwanyirira iduka ni umwana uri gukora kwa papa ni umwana uhagaze mu nshingano ni umwana uhagaze mu cyo se yamutekerezagaho amubyara akamurera akamukuza igitekerezo yamubonagaho cyo kuzaba umuntu w'umugabo cyo kuzakora business yarayimukore ayimushyiramo ashobora kumuhemba ku kwezi nk'uko ahemba n'abandi cyangwa se yashaka akagira uburyo amuhera n'ibihembo nk'umubyeyi ariko nawe aba yitwa umukozi turi abakozi b'Imana binyuze mu muhamagaro ntabwo turi abakozi b'Imana binyuze mu burushyi binyuze mu gusaba no kugira turi abakozi b'Imana kuko turi mu muhamagaro hanyuma rero iyo Imana iguhamagaye ikagukura mu byaha ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza witwa umwana w'Imana hirya yo kuba umwana w'Imana rero hirya yo kuba wabaye umwana utangira no gukora mwese ninde wabyara umwana akishimira ko umwana adakora iyo umwana amaze gukura yarezwe yahaye uburere ni nayo mpamvu igihe cyose ugomba kwinjira mu nshingano runaka yewe yabize umubiri ndetse n'iz'umwuka ugomba kuba waragize uburere barakureze warize barabikwigishije utaragize amahirwe yo kwiga wakwigira no ku bandi wanabacunga ukabigana wanabacunga ukabigiraho wenda ntubigane ariko ukabigiraho ni ukuvuga ngo byibuze ugomba gukora ufite umuntu wigiraho uyu munsi bakubaza bati Mutesi ko wicaye ahangaha ibi bintu urimo ibi byivuga butumwa byibuze hari umuntu ujya wigiraho nkaba navuga ntarahate rero ibintu urimo nutagira umuntu wigiraho kugera ku rwego n'Imana ubwayo ijambo rivuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa tukaba twakwigana n'Imana Imana twayigana wenda tuzabivugana kuko ahangaha ndahari igihe cyose tuzabivugana
uburyo umuntu yigana Imana. Bene data rero igihe cyose umuntu adashaka gukora ibijyanye n'umuhamagaro Imana yamuhamagariye aba ari inyuma y'ubwami bw'Imana. Kandi igihe cyose umuntu yemera gukora akavuga ati Imana nkoresha icyo wampamagariye aba ari hagati mu bwami bw'Imana. Unyemerere nge nawe uyu munsi wa none dusenga isengesho ribwira Imana ngo nkoresha icyo wampamagariye. Ikintu icya mbere wisanze ku isi utabigizemo uruhare, wisanga ku isi ntabwo ari wowe wandikiye ababyeyi bawe ngo bakubyare, ariko nshuti yanjye hano ku isi hari impamvu hari. Ntabwo uri umuntu uri ku isi gusa, oya, uri umuntu waje mu kazi. Ijambo ryatubwiye ngo kuko turi abo yaremye turemeye imirimo myiza, ni ukuvuga ngo yaraturemye iduha n'agakiza duhinduka abana bayo, ariko hirya y'ibyo byose tugomba gukora akazi tugakora imirimo myiza. Bibiliya rero yavuze ngo iki? Yatubwiye ngo Imana ihamagarira Yeremiya ubuhanuzi. Uyu muhamagaro rero uvukana abagutuka bagucira mu maso ntibawuze, abavuga ko utagira amashuri ntibawuze, abavuga ko uri mugufiya ntibawuze, abavuga ko uteye nabi ntibawuze, abagupfobya n'abaguteragara n'abagukubita amabuye ntibawuze, yemwe n'abagukomera amashyi ntibawuze, abavuga ko uri umunyacyubahiro rimwe na rimwe ntibawuze. Imana yakuzanye ku isi n'izi icyo waje kuhakora. Hari igihe utakizi nawe ubwawe n'ababyeyi batakizi, ariko Imana y'ubwayo ikizi. Rimwe na rimwe Imana ntabwo iturindira n'ibyo twakoze, Imana iturindira ibyo izadukoresha. Imana ikunda kukurebera mu kintu runaka uzakora. Nk'ubu ngubu mubwize ukuri, uyu munsi wa none ushobora kwiba tukagukubita, tukagufunga, tukagira gute, umuntu wese agakubita ibuye, ariko Imana ikakureba nk'umushumba uzayobora itorero, uzashumba itorero mu myaka 15 irimiza. Niyo mpamvu igihe cyose Imana itakureba nka wa mujura, twebwe turakura nk'umujura kuko nibyo wibye. Turanakwitirira igihe uhagazemo kubw'ibyago cyangwa kubw'ibyaha wakoze, ariko Imana irakureba nk'umuntu bazakorana ibintu bikomeye ejo hazaza. Niyo mpamvu Imana ikurinze, ikurindiye ibyo izagukoresha, ikurindiye umumaro uzayimarira, ikurindiye ikizakumaza, ikurindiye umuhamagaro. Iyo rero Imana iguhamagaye ntiwemere, ijuru nyine ritari gukuraho inshingano, ubwo ngubwo nta kindi kintu bumaze, ubupfiriye Imana ubusa. Kuko ndagira nkubwire ko no kubaha ababyeyi, kubaha igihugu, kubaha umuryango ni ugukorera Imana. Ni ukuvuga ngo Imana ikuzana ikakuzana ukavuka mu muryango. Uyu muryango rero nibwo igihugu kikubona, mu muryango rero nibwo n'itorero rikubona, mu muryango rero nibwo isi kubona. Ni ukuvuga ngo iyo upfuye mwiterura, ndavuga ku babashe kugira ababyeyi, ntiwumvira ababyeyi yaba ab'umwuka ndetse n'ab'umubiri. Rimwe na rimwe hari igihe umuhamagaro wawe wangirika, ibyo waje gukora ku isi utabikora. Rero biba byiza ngo nunisanga ku isi nta babyeyi, umuntu akitanga akavuga ati disi, ukabona yakubera umubyeyi, ujye ugerageza kumva abakugira inama, kumva abaguhugura, kumva abakwigisha, ujye ugerageza ubikunde kuko biriya bintu bihishemo umuhamagaro wawe. Iyi Imana rero ireba igihe cyo guhamagarwa kigeze irabikumenyesha. Wasomye ijambo rivuga ngo Imana ihamagara Yeremiya ubuhanuzi. Yeremiya muri gahunda ze nta bintu byo kujya ngo gusenya, kubika, ibyo bintu ntabwo byari birimo. Yari yifitiye imishinga nk'uko nawe uyu munsi wa none yifite. Yari afite ibintu arimo yitekerereza. Abahanga bavuga ko ngo yari afite imyaka 17, abandi igikuru ni uko yari agasore kakiri gatoya k'ingimbi, rwose ntabwo Yeremiya yari umuntu muri we ufite gahunda yo kuvuga ngo afite gahunda yo gukorera Imana. Mu bintu yatekerezaga kuba umuhanuzi ntibyarimo, kuko n'ikimenyimenya amagambo yasubije agaragaza yuko mu mishinga yo guhanura bitari birimo. Ikindi yari afite abo yabihariye, yari afite ababireberamo. Imana yo rero kuko izi neza ko iyi myaka yawe y'umuhamagaro igeze, yagusanga muri etaje iraguhamagara, yagusanga mu mashuri makuru iraguhamagara, yagusanga muri primaire iraguhamagara, yagusanga muri gereza iraguhamagara, yagusanga mu buraya iraguhamagara, yagusanga uri kwica abantu iraguhamagara, yagusanga uri kurenganya iraguhamagara. Ntabwo Imana igira kuvuga ngo reka ntago bibaho. Umunsi wo guhamagarwa n'Imana iyo ugeze ku bijyanye n'umuhamagaro, Imana iraguhamagara ikabanza ikaguhamagara, ubwo nyine ikakuvana mu byaha.
iyo uri umunyabyaha ikuvana mu byaha ikaguhamagarika kugira umwana mu rugo wamara ku umwana mu rugo ikazongera ikaguhamagara gukora akazi iyo banje kuba umwana rero uri umuntu Imana irimo irera imureresha rubanda bya bintu byose ujye unyuramo hari igihe Imana ibiri kuguha amasomo bijyanye n'iby'Imana izagukoresha Yeremiya ngo agiye kumva yumva ijwi ijambo ryavuze ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho Yeremiya yibere muri gahunda ze iyo mishinga itamurimo ngo ijambo ry'Uwiteka rimuza ngo agiye kumva yumve ngo nakumenye ntarakurema utaraba uruso mu nda ya nyoko neza utaravuka cyore ngushyirira kuba umuhanuzi uhanurira amahanga munyumvira ibi bintu nakumenye ntarakurema cyo si icya mbere utaraba urusoro mu nda ya nyoko si icya kabiri nkweza utaravuka si icya gatatu ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga munyumvire ibi bintu rimwe na rimwe umuhamagaro ujye utwikubita hejuru katwikubita ku mutwe ugasanga twafashe amakredi turi gucuruza umuhamagaro ugasanga umuntu ari kuri indege yigire kwiga amashuri ye umuhamagaro ukagusanga muri ofisi uri mu kazi umuhamagaro wikubita nkibuye ukumva umuhamagaro kwikubise kandi ukakubuza mahoro ukakuremerera kugeza igihe wemereye uguhamagara none se Pawulo witwaga Sawuli ntabwo umuhamagaro wamwikubisaho ari arenganya ubwoko bw'Imana hangize ati urinde mwami ngo ngukore ati ndi Kristo uri murenganya mwumva ukuntu muhamagaruza nakumenye ntarakurema Imana yari imuganirije ijambo rikomeye bivuga ngo mfite liste amazina y'abantu ubu n'abataravuka Imana ifite amazina yabo nuzababyara nuko bazavuka naho bazavukira nicyo bazabaje gukora niyo mpamvu ngo ukomeze ntuzigere wita ku buryo wavutse igihe cyose uzajya wita ku cyo wavukiye kuko icyo wavukiye kiruta cyane uko wavutse nakumenye ntarakurema karandema warunze ibyo byonyine se utarabusoro mu nda ya nyoko ntarabusoro se ubwo narindi he niyo njya mbabwira ya ndirimbo abakatolike bajya baririmba bavuga ngo imisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa Imana yari dufite mu bitekerezo byayo ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa Imana yari dufite mu bitekerezo niyo nkubwira ngo humura umva nkubwira urupfu nirugukange Imana nirugutuma ruzaza rugutware ariko niba atari Imana yarutumye nta hantu ushobora kujya ijambo ry'Imana rirambwira ngo iramubwira ngo utaraba urusoro mu nda ya nyoko ni ukuvuga ngo John na Maria batarahura kibona ari inkozi kuzaza ku isi igereka none ijambo rikomete nkweza taravuka ndakweza ntaravuka se nakoze ibyaha nabikoreye mu bitekerezo byawe ntaravuka se hari amanyanga nakoreye mu bitekerezo byawe ese ntaravuka harandi hantu nari indi irambaye umubiri w'intege nkeya ku buryo ujya kunyeza iri jambo nkweza utaravuka ni ijambo rivuga ngo nkwerezo umuhamagaro runaka umurimo runaka nimubona abantu bari gukora umurimo runaka babanza kuwerezwa mu buryo bw'umwuka ni ukuvuga ngo kubadusengeye bakaduha inkoni bakadusukaho amavuta bakatwambika za kora ni ibintu byabaye mu buryo burofisho ariko ubundi byari byarabanje kuba mu buryo bw'umwuka bitazwi ukagendana inkoni ukagendana itorero ukagendana indirimbo ukagendana ubutabazi ukagendana noneho Imana yarabikwereje utaravuka iragutoranya urabyerezwa utaraza ku isi bivuga ngo wavutse warerejwe kuzaba umuhanuzi noneho iramubwira iti si nibyo gusa icya kane ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurirwa amahanga ndagira ngo aho uri uganire n'ibitekerezo byawe cyangwa n'umutima wawe
ubwire umutima wawe ngo umutima wanjye burya hari ikintu nashyiriweho hari ikintu naje kuba cyo hano ku isi nta muntu n'umuza adafite icyaje kuba cyo satani ni uturwanya akaduhigaga kubiterepfaga kubitira ruguru akakubuza kuba icyo wari waje kuba cyo ariko ibi ni ubihishurirwa unyemerere ufate amasengesho ubwire imana ngo hari icyo naje kuba cyo hano ku isi ndagikeneye nkeneye kuba icyo naje kuba cyo nkeneye kwicara mu ntebe naje kwicaramo nkeneye kuba mu buzima naje kubamo mana nyemerera unkure ibitekerezo byose bishobora kunyobya bigatuma ntajya mu muhamagaro wanjye bigatuma ntaba ushaka kombawe bigatuma nakora ibyo ushaka ko ngushyiriraho kuba umuhanuzi wanurira amahanga hari abo yashyiriho kuzaba abaganga abarimu ibi byo ngomba kubisobanura ntago abakozi b'imana ari abo mu rusengero gusa ntago abakozi b'imana ari abaririmbyi n'abashumba gusa oya umuntu wese yahagarara ku musozi ariho akitwa umukozi w'Imana none se ubu wakwigishije umwana gusoma no kwandika se umukozi w'Imana ubu se watwigishije kuririmba akatwisha gusoma bira akatwisha kwirinda no kugira gute se umukozi w'Imana bivuga ngo Imana ikora mu buryo bwinshi iduhamagarira ibintu bitandukanye ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga nawe Imana ifite ibindi yagushyiriyeho birashoboka ko none se ejo bundi sinari ndwaye ndi mu bitaro usa dokiteri wamvuye Imana irera mushyiriyeho kuri imwe azavura na pasiteri Mutesi agakira ni ukuvuga ngo buri wese rero afite ibintu Imana yamushyiriyeho kuba bye satani rero igihe cyose ahora arwana natwe arwanya umuhamagaro w'Imana intambara yose uhura nayo iturutse kuri satani niza kurwanya umuhamagaro w'Imana uri mu buzima bwawe ariko ndagira nkubwire ngo uyu munsi guhera uyu munsi umuhamagaro w'Imana uragutsindishiriza kandi ukujyane aho Imana ishaka kujya Yeremiya yumvira ijwi araryumva ngushyiriraho ko umuhanuzi uhanurira amahanga ibyuko uri gutekereza ibi nibi oya hari icyo nagushyiriyeho ibyuko uri gutekereza kujya hanaha oya buretse gakeye nagushyiriyeho ko umuhanuzi nagushyiriyeho ko umuhanuzi ngushyiraho ko umuhanuzi Yeremiya ibi bintu ntabwo yahise abyemera yahise avuga ati umurimo wo guhanura abahanura abahanura ni abakuru ikigaragara uyu ni umurimo w'abantu bakuru ibi bintu ntabwo ari ibyanjye yihutiye kubihakana aravuga ati nyabuneka uwiteka yehova kera ndi umwana sinzi kuvuga ibi bintu uri kumbwira ni umurimo w'abavuga w'abazi kuvuga ni umurimo w'abantu bakuru hakogewe ndi umwana sinzi kuvuga imana ihita imubwira ngo bivuga ngo ndi umwana nyira ahangaha n'amasoza ngira ngo dusenge birashoboka ko ibintu Imana iguhamagarira ubona uri umwana muri byo kuba umuntu yavuga ngo ni umwana ni ukuvuga ko atabishoboye hari ibintu bimwe bakavuga ngo bariya nibo babishoboye nibo babyigiye nibo babisa nibo babyambarira bazi ibyongereza n'ibifaransa nibo bazi isi nibo bagenda isi nibo bayikwiriye oya umuhamagaro ntugomberera icyo kintu umuhamagaro iyo wemereye Imana ahiguhamagarira irakwigisha iragutoza iguha ubwenge iragukuza nshuti yanjye rero hari ibintu bibiri burya bijya bigomba muri uyu muhamagaro ugomba kuba uri umwana w'Imana kandi icya kabiri ubwo urumva icya mbere ni ukugomba kuba ukijijwe icya kabiri ugomba kuba uzi guhagarara mu muhamagaro neza ukijijwe neza kirazira kuba umukozi udakijijwe kirazira burya no gukizwa ntuba umukozi ntukorera Imana ibi bintu uko ari bibiri ndagira ngo uyu munsi tubihuze tubihurize mu mbabazi z'Imana ube umukristo ugira agakiza ariko ube n'umukozi ugira ibintu ukora Imana ikubonemo kuko kugira ngo Imana ikore hagomba kuboneka umuntu uhagarara ukora ibintu Imana yagakoze ibaye ihari umuntu nasenga avuga ati Imana ndengera nkizi deni aba ari wowe ugenda uryishyure avuga ngo Imana yanyishyuriye deni bivuga ngo urakoze mu kimbo cy'Imana turi imirimo y'intoki z'Imana bivuga ngo uhoje n'Imana ibwiye umuntu ngo nzaguhoza amarira akaba ari kurizwa n'uko yagumiwe ugenda umurongore azavuga ati ndashimira Imana ko yumvishe kurira kwanjye kandi n'igihe abandi babana mu buriri bivuga ngo wakoze iki Imana yagakoze ibaye ihari turabona Imana igomba gukoresha ibintu byinshi mu buryo butazwi ndetse butanagaragara wowe icyo nshaka ni ukunyemerera ukabwira Imana ngo nkoresha icyo wampamagare murimbyerutse kuzura umwuka wera harabimba aravuga ngo gukora umukoro utari uwanjye ni ugutsindwa nkoresha icyo wampamagare ngo sinshaka kuba uwo njye nifuza mwami nkoresha mpindura kuba uwo wampamagare urumva ntabwo nshaka kujya aho nifuza kujya mana njyana ahantu hakigikira icyo wampamagare rero nyemerera Imana igukoresha icyo yaguhamagare
mbibutse ko iri jambo nzarivuga mu nyigisho yose. Biroroshye guhamagarira Imana, kubwirira Imana, kuganiriza Imana, kuvugana n'Imana aho yakohereje. Ariko birakomeye gusengera Imana ahita akohereje. Nyemerera ucemo gufubwira Imana ngo ni wowe uzi aho ngomba kuba, ni wowe uzi ushaka ko nicara, ni wowe uzi ibyo ngomba gukora, ni wowe ubizi. Nyemerera unkoreshe icyo wampamagariye, ibindi ni Imana izabikora. Muhumure ntago gukorera Imana ari ibyago n'amakuba. Oya, n'abatayikorera barabigira. Ariko ijambo rirambwira ngo iby'umukiranutse n'ubwo ari byinshi, Uwiteka mukiza muri byose. Ndagira ngo kuva uyu munsi wige kumenya ko niwemerera Imana uzajya urwana n'ibintu Imana izi. Uzajya urwana n'intambara Imana yabonye imbere yawe, izirwane zikugereho zatakaje ibiro. Nshuti yanjye, umuhamagaro Imana iri kuguhamagara. Hari ibyo yaguhamagariye ntiwabyemera, hari uburyo wisuzugura uvuga ngo ndi umwana, ariko si cyo gihe. Iki ni igihe cyo kubwira Imana ngo nciye bugufi, nkoresha icyo wampamagariye. Hari igihe wanzanye ku isi ngo mfashe imfubyi n'abapfakazi, hari igihe wanzanye ku isi ngo ngerageze gutabara imitima ikomeretse, mfashe abantu mu bikomere mbigishe. Hari igihe wanzanye ku isi kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza. Ntabwo nzi icyo wanjyaniye gukora ahangaha. Uremera ko nako kazi wicayemo Imana ishobora kuba yarakakujyanyemo kubwo icyo yaguhamagariye? Uremera ko Imana ishobora ahangaha uri mu gipolisi bahakorera icyo Imana yaguhamagariye? Uremera ko kuko Imana yari izi ko ugiye Mutesi na zambara yunifomu, ishoboka ko Imana yemeye kujya ku musozi w'igisirikare kugira ngo ubashe kubavugira ubutumwa bwiza? Nyemerera ubwire Imana ngo aha hantu ndi, ibi bintu ndimo gukora, nkoresherezamo icyo wampamagariye. Imana iguhe umugisha. Hari support izava mu ijuru nk'uko Imana yisibwira Yeremiya ngo humura, ntugire ikibazo, dore ukuboko kwanjye kuri kumwe nawe kugira ngo nkurokore. Hari ukuboko Imana izohereza. Sinzi ikintu cyose kigomba kugira ngo ukore Imana ukorane n'Imana, Imana izakiguhereza. Ariko unyemerere ntuzave ku isi dukoma amashyi ngo aratashye, ijuru rifite agahinda kukenyutse. Kuko ugiye udakoze icyo Imana yakuzaniye gukora, nubwo twe tubona ko ufite imyaka myinshi, ariko ugiye utarakora. Nyamara dushobora kurira tuvuga ngo afite imyaka mike, ijuru rivuga ngo akazi namujyanye gukora yakarangije. Bene Data, iki ni igihe cyo kwemerera umuhamagaro w'Imana. Iki ni igihe cyo kujya imbere y'Imana tukabaza ngo Mana, ni iki wanzanye ku isi gukora? Ese niba ari iki? Kambabwire, Imana izakurwanirira bijyanye n'uko wemereye umuhamagaro wawe, bijyanye n'uko wayemereye, wabyemeye. Imana izakurwanirira. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane, Imana ibafashe, Imana ibagire neza, Imana ibahe amahoro n'ibyishimo. Munyemerere dusenge Imana, kandi inyigisho irakomeje. Turangije kumenya guhamagarwa, noneho tuzakurikizaho cyangwa se turakurikiza ikurikira. Iyi ngiyi ni igihe wisuzuguye ushingiye aho uri n'ukuvuka cyangwa aho uhagaze. Tuzakurikizaho n'igihe abantu batari kukwemera kandi Imana ikwemera. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, duciye bugufi kubwira ijambo ryawe. Nyemerera Mwami, imbaraga zawe zibane natwe muri byose kukuri Data, kandi iri jambo riherekeze kuri uyu muntu wese. Nyemerera Mwami Imana, uyu muntu wanze umuhamagaro akaba yaranze avuga ngo ntabwo nabibasha sinabikora, unyemerere umwereke ko atari we ubikora, kari wowe ubimufasha. Unyemerere umwereke ko atari we ahubwo ari ku bwa Kristo Yesu. Mwami, udusure, uduhe guhagarara mu muhamagaro, twakire byose mu muhamagaro, ko tuzi neza ko umuntu wese wemeye akazi ubana nawe ukamugirira neza. Mu izina rya Yesu Kristo ndashaka gusengana nawe. Birashoboka ko utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, birashoboka ko uyu muhamagaro wa mbere utarawuhamagarwa. Uyu munsi wakire Yesu nk'umwami n'umukiza, uce bugufi uvuga uti, Mwami Yesu, nyumvira ijambo, ndakwakiriye, ndemera ibyaha nakoze byose, ariko kuva uyu munsi ndabyanze. Ndagushaka, ndakwakiriye, umbere umwami, umbere n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Uhereye itariki izina ryanjye urikure mu gitabo cy'urupfu, uryandike mu gitabo cy'ubugingo. Kuva none ibyo nakoze byose sinzabisubira, unshyiremo abana bawe, unyoboze imbabazi zawe. Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha cyane.
kubwo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Nawe wari waranze umuhamagaro, fukame nshe bugufu uvuge ngo Mana ndakwemereye, nkoresha icyo wampamagariye. Mana ibahe umugisha. Nimero yanjye ishoboka ko ushobora kuvuga utireka nkubaze iki kibazo ni 0788 31 86 88. Muramutse mukeneye inyigisho ntanga zindi atari kuri Kwizera Yesu TV, mfite channel yitwa Giraneza TV, mwaza tugasangira ijambo ry'Imana, ahandi njya ninyuza iyi Imana yanshoboje. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Amen.